rero mu Rwanda habonetse ko dufite ngo virusi ya hemorajike. Hemorajike ni ukuvuga ni virusi itera indwara zino zishobora gutuma umuntu ava, ubwo harimo na Ebola, harimo n'izindi zisa nayo. Ubwo rero nagira ngo mbateguze nyabona, aho hose mwirirwa mu isoko no mu rugo nahe mwitondere, mwongere mu kaze mbese precaution zo kwirinda gukaraba, kwirinda gukoranaho, kwirinda gusangira, mbese mubiremeze pe. Kuko nkatwe hano Faisal tumaze gupfusha abastaff babiri, mu kanya hari undi upfuye, CHK bamaze gupfusha nabo babiri, Kanombe hari uwapfuye. Ni ukuvuga ngo wenda bigaragaye mu nzego z'ubuzima, ariko ubwo urabyumva nibigera mu bantu bo hanze, bo bamwe bazajya bapfa tutaramenya n'ikibije. Rero ndagira ngo nyabona mwihangane, ni indwara mbi kurenza uko mwatekerezaga COVID. Ni mbi pe, mwihangane kuko na contamination yayo ntituramenya ngo ni bande bayifite, ntituramenya ngo yanyuze hehe, ku buryo bakaza uburyo bwo kwirinda. Ni ugusenga cyane, ubundi mwizere, mwirinde gupanika nyine, ubundi twizere Imana. Ariko ubwo nyine nagira ngo mbateguze bantu bandi rwose, mugerageze mwirinde. Ntibagiye kubabwira ngo mugabanye ingendo zitari ngombwa. Ni ukuvuga ngo nyine icyo ugomba gukora kiri ngombwa, aba ari cyo ukora, ibindi ibintu byo gusurana n'utumvamo atari ngombwa tutureke. Kuko muri iyi periyode baba batarapresiza ngo bavuge ngo babishyire ku mugaragaro ngo bamenye aho bahera, nicyo kibi. Ntago umenya aho biri, kuko rwose ntakubeshye nkatwe. Ubu deja mu kigo batangiye izoroma, twese bagiye kudupima, hari abandi bafite ibimenyetso, kandi noneho ni indwara zidafite imiti. Mbese kuyikira ni amahirwe ya Nyagasani, nta protokoli hari y'imiti runaka yo kuri izo ndwara. Rwose nyabona mwihangane byibuze, nibari n'ibituziye wenda Nyagasani yarinda tukazagira ababare inkuru. Nka MC Rwanda aya makuru nyakiriye arimo aserekera ku mbuga nkoranyambaga, ariko nkurikije ibirimo ntabwo namenya neza ko 100% aya makuru yizewe. Nta n'ubundi n'umuntu wayashyize hanze, ariko uwo ari we wese yatoramo ukuri ku byo uyu muntu yavuze. Twirinde iyi magabaga, imeze nabi cyane. Ukurikije inkuru dusomye ku gihe yashyizweho n'umunyamakuru w'igihe, asobanura uburyo iyi magabaga ari mbi, uburyo umuntu avirirana cyane, kandi yumvise ko ari nabyo n'uriya muforomo yagaruteho. Mukomeze mugire amahoro y'Imana kandi mukaze ubwirinzi.